Yes, nizere ko mumeze neza aho muri hose mu bice bitandukanye. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Abantu rero mwifuza kubona provisoire, abantu mwifuza kubona permis, twiyemeje kujya tubafasha mu buryo butandukanye, aho turebera hamwe ibibazo n'ibisubizo bijya bibazwa mu kizamini cya provisoire, aho turebera hamwe uko ushobora kwitwara mu kizamini cya permis ndetse n'ibindi bijyanye n'amategeko y'umuhanda. Uyu munsi rero tukaba tugiye kurebera hamwe ibibazo n'ibisubizo bibazwa mu kizamini cya provisoire. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: "Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ubugari bwabyo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75." Aho ngaho ni igihe iyo mizigo ipakiwe idahambiriwe, ariko iyo imizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira: A, metero 4; B, metero 3 na santimetero 50; C, metero 3; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri cyaba ari ikihe? Twihuse cyane rero, igisubizo cy'ukuri ni C, ni metero 3. Ni ukuvuga ngo iyo iyo mizigo ipakiwe igiye mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, ubugari bw'ibyo ngibyo ipakiye, bw'iyo mizigo, bugomba kuba ku bipimo bya metero 3. Twakomeje n'ikibazo cya kabiri. Ikibazo cya kabiri kiragira kiti: "Ku binyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana, igice kirenga ku biziga ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira: A, iby'inyuma metero 3 na santimetero 50; B, iby'imbere ni metero 2 na santimetero 70; C, A na B ni ibisubizo by'ukuri; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo." Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri cyaba ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, kubera ko niba iby'imbere, kubera ko iby'imbere bigomba kuba ari metero 3 na santimetero 50, ikindi iby'inyuma nabyo bigomba kuba ari metero 2 na santimetero 70, bivuze ngo A na B ni igisubizo by'ukuri, ubwo igisubizo nyakuri ni C. Twakomeje n'ikibazo cya gatatu. Icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobokera ibinyabiziga kirangwa n'amabara akurikira: A, ubururu, umweru, umutuku; B, umweru, umukara, ubururu; C, umutuku, umweru n'umukara; D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri cyaba ari ikihe? Wenda iri somo ry'ibyapa ndashaka kurisubiramo rivuguruye, aho nzarishamo ibyiciro, tukagenda turebera hamwe ibyapa bike bike kugira ngo umuntu wese arusheho kubifata. Ariko ahangaha icyapa cy'inyongera cyerekana aho bagobokera ibinyabiziga kigomba kuba kiri muri aya mabara akurikira. Igisubizo cy'ukuri ni B, umweru, umukara n'ubururu. Iri somo kabisa turaza kurigarukaho. Twakomeje rero n'ikibazo cya kane. Mu mijyi no mu yindi mihanda y'igihugu igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa kuri buri mitambiko itatu. Ifungwaho ibiziga bine ni: A. Toni 24, B. Toni 10, C. Toni 16, D. Toni 53. Ese ahangaha wowe wumva igisubizo nyakuri ari ikihe? Igisubizo nyakuri ni A, ni toni 24. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu. Ikibazo cya gatanu kiragira kiti: "Iki cyapa gisobanura iki?" Wowe ukibona iki cyapa utwaye ikinyabiziga, iki cyapa kikwereka iki? A. Utubuye dutaruka mu muhanda. B. Umuhanda urimo amazi. C. Umuhanda unyerera. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese wowe urumva igisubizo nyakuri ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni A. Biba bivuze ko uwo muhanda ugiye kwinjiramo urimo utubuye dutaruka. Twakomeje n'ikibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu nacyo kiragira kiti: "Iki cyapa gisobanura iki?" Utwaye nk'ikinyabiziga ukabona iki cyapa, uhita wumva ko icyo cyapa kiri kukwereka iki? A. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. B. Ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. C. Cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni A. Ni umuhanda, ni ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Twakomeje n'ikibazo cya karindwi. Ikibazo cya karindwi kiragira kiti: "Ni iki kigenewe muri ibi bikurikira kugira ngo ubashe gutwara imodoka mu muhanda biteganywa n'itegeko? Uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga rugifite agaciro, ubwishingizi bw'ikinyabiziga bufite agaciro, icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga, ibisubizo byose nibyo." Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri cyaba ari ikihe muri ibi ngibi byose? Igisubizo cy'ukuri ni ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni D. Ibisubizo byose nibyo. Kubera yuko kugira ngo ugendere mu muhanda nyine ikinyabiziga kigomba kuba gifite ibyo bintu byose nk'uko bikurikira: ugomba kuba ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga rwa burundu rufite agaciro, ugomba kuba ufite inyandiko y'ubwishingizi bw'ikinyabiziga ndetse n'icyemezo cy'iyandikwa ry'ikinyabiziga, aricyo carte jaune. Twakomeje n'ikibazo cya munani. Ese iki cyapa gisobanura iki? Ugeze mu muhanda ukabona iki cyapa, ni iki gihita kikwereka? A. Uburenganzira bwo gutambuka mbere. B. Uburenganzira bwo gutambuka mbere y'andi masangano, mu yandi masangano mu muhanda ukwegereye. C. Ibyago imbere mu masangano y'umuhanda ukwegereye. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri ari ikihe? A nicyo gisubizo cy'ukuri. Iki cyapa kikwereka ko ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere. Ikibazo cya cyenda. Mbere yo kunyura ku kindi kinyabiziga, ni ngombwa kumenya ko: A. Nta kindi kinyabiziga kinturutse inyuma. B. Umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. C. Ikinyabiziga kinturutse imbere gishaka gukatira ibumoso. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni B. Mbere yo kunyura ku kindi kinyabiziga, ni ngombwa kumenya ko umuhanda ubona neza no kwitondera kunyuranaho. B nicyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kiragira kiti: umuyobozi w'ikinyabiziga akurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubanyuraho, ni iki yashimangiraho mbere yo kubanyuraho? A. Ugomba kuzirikana ugomba kuzinyuraho zombi. B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. C. Ibyapa by'aho ageze ntibimwemerera kunyuranaho. D. Imbere hari inzira y'abanyamaguru. Ese wowe urumva igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye.